Ntabwo umuhungu mwiza nk'uriya w'ibogari yakunda umukecuru nk'abareba akana keza nka urabizi mu gitenge uzi ukuntu nayo neza. Urabizi neza ko ndi umukecuru. Nta bya danger mbona mu bandi bagabo cyangwa abasore. Ndabyumva, ndi umubyeyi, ndubatse, ariko igihe umugabo wanjye adahari, please uzansure. Ibyo uri kubibwira nde? Ibintu wari wabikoze neza. Ndaza kugusura mani weekend itaha. Hanze aha ngabo numvise ngo ni n'abapfubuzi. Ndakwinginze n'uramba. Baramwishyura? Nari narabikubwiye. Wait. Na n'ubu ngubu wanze kunsura. Ugomba gushakisha buryo ki utagomba kuba uri kumwe n'uriya mugabo umwe wenyine gusa. Ugomba kujya no hanze ukamenya ukuntu bimeze. Siko mbona utishimye. Nyine. Se abimenya ntibizatuma nyirukana. Akwirukana? Ntabwo yakwirukana, ntabwo namukundira. Sibyo? Kandi nyine ndagukunda cyane. Ntabwo nabihisha. Ndagukunda cyane kubijya bitabyumva. Wowe se wanyegereye. Please. Unyegere byibuze mbikubwire byibuze nkuko. Sibyo? Nyine ntabwo yakwirukana. Ufite ubwoba ko se ko yakwirukana? Nyine mfite ubwoba bw'uko yazanyirukana nkabura akazi kandi nyine ndagakeneye. Okay. Nakwirukana uzaze tubane nta kibazo, sibyo? Ntabwo wabaho nabi mpari. Nyine se amafaranga nyine yamembaga yadufashaga mu rugo mu cyaro kandi nyine ni njye mwana bafite ufite akazi wacu. Icyo nta kibazo. Byaba ari ikibazo. Igihe kizima no kunyemerera urukundo nta kindi, sibyo? Ibindi ubindikira. Ntabwo uri wenyine muri ubu buzima, ntabwo uri wenyine, sibyo? Fata yuko nyine ko twabucanamo kandi tukabigeraho, sibyo? Iwanyu nta kibazo. Nta kibazo. None se abakobwa bandi? Abe bakobwa se? Abakobwa bose ntabwo mbitayeho pe. Focus ni wowe. Ntabwo ujya ubibona n'ukuntu mba nkureba. Nyine ndabibona ariko nyine mfite ubwoba ikibazo nyine cy'abandi bakobwa pe. Oya, abandi bakobwa wiga rwose unabatekereza kuko ngenda gukunda niwo nkunda. Niba bankunda we ntabwo njye mbitayeho, sibyo? Focus ni wowe. Ikintu kiri kuri wowe cyose kirankura rero. Rero nkureba mba numva nakuza nkakureba uri keza, sibyo? Kandi mba nshaka kureba nyine nkubona useka cyane, sibyo? Nta kibazo. Kandi ndagukunda cyane. Nyine ku bandi ukuntu babibona njye ntabwo ngiye mbyitayeho. Bagufata gute, bakubona gute, njye imbere yanjye nkubona neza nyine kuko uri uwanjye. Rero numva nyine twabana ubuzima bwanjye bwose. Rero numva nyine twabana pe. Nanjye ndagukunda. Sure? Urankunda? Urankunda? Ubikuye ku mutima? Ntabwo umbeshya? Yego. Ndishimye ntabwo yabyumva, ntabwo yabyumva. Nabujaraje reka mbanze njye kumufungurira. Ese mukobwa mwiza. Mabuja arahari se wawe? Niyo mpamvu wari watinze no kunkingurira. Hari ahantu agiye gatari kwa mutegereje araje. Wari uri mu duki se ko wari watinze? Hari ibintu ndi gukora. Mbese ni mwebwe? Nuriya mwari muri kumwe mbese? Yego. Abana batinze kunkingurira. None se meze neza? Meze neza. Ariko se reka nkubaze. Na n'ubu ngubu waranze pe, wanze kunsura, undutishije iriya nshinzi y'umukobwa w'umukozi wa hano. Ese yavutse ikihe kibazo? Buretse wait. Na n'ubu ngubu wanze kunsura. Ariko ujya umenya ko wubatse? Okay, ndabyumva, ndi umubyeyi, ndubatse, ariko igihe umugabo wanjye adahari, please uzansure. N'ejo niyo waza nta kibazo. Wait ho gato, ujya umenya ko ufite umugabo? Yego ndamufite, ariko ntabwo byakubuza kunsura. No, umuntu agira uko akunda, sibyo? Ibyo urabizi, si ubizi? Ndabizi. Ntabwo uri umudamu mwiza, ariko nanone ntabwo ndi umudamu mwiza. Reka tuvuge ko nyine uri mwiza tu. Ubu urarebye ubona ndi umudamu mwiza, uri mwiza. Okay, sibyo? Ushobora kuba mwiza yego, ariko nyine ukundeba, ariko ndakureba pe, uri na mwiza cyane, ariko nyine umuntu agira uko akunda, sibyo? Ugira uko akunda, n'uwo mugabo wawe yaragukunze. Nyine sinzi muri njye ukuntu njye nkunda uyu mukobwa uri kwita ngo ni agakobwa, kandi nyine si ukicisha amazi nyine imbere yanjye nyine ngo uzatume nkubaho. Umva rero nkubwire, si wanze kunsura, sundutishije aka gakobwa kangaka gakozi kangaha, ngomba gukora buryo ki bwose, ubwo ari bwo bwose, ubushobozi bwose mfite n'amafaranga nzayashyiraho. Nyine umukora iki? Nzamwica nanamwirukanishe mu kazi. Ariko icya mbere cyo nzabanza mwirukanishe mu kazi. Ibyo uri kubyumva? Yego ndi uzamwica. Uri mabangahe? Nzabanza mwirukanishe mu kazi, namara kukavamo ageze hanze nyirabuja muturuye, hanyuma mwice. Ndi kumarira iki? Mwice kumarira iki? Bimarira iki? Kumarira iki? Nawe ntabwo uzaba ukimufite mu maboko yawe, icyo cyo cyiteho. Ariko wanze utanze. Shawe kanze gukurikira utugira n'ikintu mukora. Nta soni. Reka ye, niba ngibi urimo noneho nshinzi gusa, umva nkubwire, nutarekana n'uriya musore, ngo ni Prince, uri kubyumva? Nta minsi ibiri uramara hano, ndaguteranya kuri nyokobuja ari we nshuti yanjye, ntimumarana kabiri. Uriya musore nutamureka ntimumarana kabiri, ibyo ndabikubwiye. Neza ibi nakubwiye byose, sibyo? Ibyo akubwiye ntubyiteho, sibyo? Ndahari ku bwawe, ibyo byo byiteho. Nibyo nari naranze. Oya please, ibyo byo ubyiteho, sibyo? Uri umundekere. Ntabwo nawe ubikemere bidatinze pe, kuko ntabwo bindekere, ibyo bindekere, sibyo? Okay, sawa. Uracyameze nka kera bijyanye n'iki? Kwa kundi nyine wihunzaga udusore, ibuno hirya hino, utemera yuko hari ugukoraho. Ahubwo byari ubu ngubu nk'umusore cyangwa umugabo yari kumbaza iki kandi mfite umugabo wanjye. Ubu wageze mu rugo waricaye uratimaza, uravuga ati nshimye urugo ku mugabo umwe kandi amagije mvicije. Ubu ngubu nanone uracyihunzahunza udusore. Nta bya danje mbona mu bandi bagabo cyangwa abasore. Mvicije, umva nkubwire, ugomba gushakisha buryo ki utagomba kuba uri kumwe n'uriya mugabo umwe wenyine gusa, ugomba kujya no hanze ukamenya ukuntu bimeze. Ukamenya, wimenye indyo, wirya indyo imwe. Kata. Shana, nta mpamvu n'imwe, kuko byose ndabibona ibyo umuntu akenera mu buzima. Umugabo wanjye arampagije, ampa ibyishimo, ampa buri kimwe. Ubu ibyishimo by'umugore urabizi, ukavuga ati ndishimye, ewana narashatse kabisa, ndicaye ndatimaje. Tuve muri ibyo. Ariko uriya mukozi ufite sinzi, wambona aryamana n'umugabo wawe. Ubona aryamana n'umugabo wanjye? Warabafashe? Umva, si ukuvuga ngo narabafashe, kubera ko akenshi iyo wagiye ku kazi we n'umugabo wawe imiziki hejuru ukaba nkategereza yuko unasohoka ngaheba, bahita bavuniramo urufunguzo. Ariko wibitindaho cyane, icyo si cyo cyangenzaga, ahubwo wibyibazaho bijya kure. Ahubwo icyangenzaga ni iki ngiki, njyewe mufitiye umutipe mwiza cyane, nugerayo uzashima. Umugabo wanjye arampagije, ndumva ntabwo nabishobora. Ariko mbabarira ubyemere, njye nahita nanamuguhamagara noneho agahita aza, kandi ndabizi uri bushime. Nahita muguhamagara, telefone ndayifite, nimero ziwe ndazifite. Baramwishyura? Ntago asaba amafaranga, umve n'ikindi. Kandi abandi bakwaka amafaranga hanze aha ngabo, numvise ngo ni n'abapfubuzi, ariko ngiye kukuzana nta mafaranga arakwaka, kandi ni umutipe mwiza, urumva urashima. Ngira ahubwo muhamagare. Sinzi, ariko wijya kure witekereza ngo sinzi, ariko we byemere. Okay, kumuhamagara ntarebe. Okay, kajya kumuhamagara, ariko uhamagara na kiriya gikozi cyawe kize hano, cyo ndagishaka hano tuvugane. Ese mufitanye ikihe kibazo ko numva muvuga nabi? Nawe muhamagara aze, ariko reka mbanze nguhamagarire uwo mutipe. Muhamagare, reka nze muhamagare, nta kibazo. Sawa, reka muhamagare. Namuze ntabwo uramuhamagara, siko nibaga wamuhamagaye. Tantine! Tantine! Karame mabuja! Kumbe wari na hafi? Nari mpari. Wakubona womboka. Kuva ryari ufite uburenganzira bwo kunsigara ku rugo ku kigero cy'uko mva mu rugo, ugasigara usakuriza abaturanyi ngaho umugabo yinjira umuha karibu nkaho urugo rwanjye njye nawe turarufatanyije. Ese ubundi nta kinyabupfura ugira ko mbere uza wicara uhagarara imbere y'umuntu? Kuva ryari ufite uburenganzira mu rugo rwanjye wowe? Akazi waje usaba ntabwo ukazi. Cazwa ahangaha dore ko uzi gushinga nkaho nta soni ukureba uko nguko aka kanya umaze kubyimba. Twumvikane rero njye nawe. Tugere gute? None aha ntarahumbye, nta n'amasegonda biraracaho, simbona akantu na kamwe kitwa kawe kambereye mu rugo. Mabuja wambabariye, mbabariye, ndakwinginze, twawe ndagusabye, subizi ko amafaranga dukoresha mu rugo iwacu mu cyaro ari ayo uba wamembye. Ibyo ntabwo bindeba. Ntabwo ibyo bintu nabikoze. Mabuja ndakwinginze, mabuja ndakwinginze, mabuja ndakwinginze, ntabwo ibyo bintu nabikoze, ndakwinginze, mabuja wambabariye, ndakwinginze. Njyewe ndareba itarama Asoni wakikinzu. Ugashoka. Mbakubwire rero, ibyo nakubwiye ubyiteho, sibyo? Ibyo nakubwiye ubyiteho, ndagiye. Ariko nyine ubwo uramubona nawe mu kanya ari buze. Uriya mugore mwana nyagasani, ikintu gipfa. Umva nkubwire mukobwa, wikigira nyoni nyinshi. Umva nkubwire, Marina arabikubwiye yuko uru rugo utazarumaramo kabiri utanyitwaraho neza. Ibyo uri kubibwira njyewe? Yego. Kankubwire, baravuga ngo uhagarikiwe n'ingwara ava. Muri kunyumva neza? Byonyine kubura muhungu ari inshuti ya boss ntiyatuma nawe. Ibyo uri kwivugisha mabuja turabiganiraho, boss naza barambabarira. Ibyo uri kwivugisha nabyo. Urabizi neza ko barakubabarira. Yo, umva nakubwiye ngo hagarike n'ingo aravoma. Ubundi wowe nkurabure ntabwo umuhungu mwiza nkurawe bogari yakunda umukecuru nk'abareba akana keza nka urabizi mu gitenge uzi ukuntu nari neza. Urabizi neza ko ndi umukecuru. Ya umukecuru uzi ko ungana na mama. Uzi nanjye nkuyemo kino gitenge se amaribori ni yose uri kubyumva neza. Naza kuyafite ni zose rero tuza. Kuyafite yankurikiye hiki. Tuza. Kuyafite yankurikiye hiki. Jiji gusa. Wowe nutagitwaraho neza ntabwo urugo uzarumaramo kabiri. Nicyo kabiri ugenda. Ijambo rifate mu mutwe nicyo kintu nkubwiye. Mumbura amaso bwo mbona wazi. Sinzongera no kukubona imbere yawe. Wajya ukora n'amasuku ubundi iki gipangu cyose uzarugaruka ugenda. Jiji gusa. Ubundi abantu bakuze babihoma ku basore bakiri bato bashaka iki? Kigali. Ubu nzibonera ibogari haze na rukukuri umukecuru ungana na mama aze gushinga ishosi ngashaka umuhungu. Akajya kuganira na mabuja mbanze nanamusaba imbabazi uriya mugore avuye ku ntera. Yana sister mu rugo babiri. Ndaza kugusura mani weekend itaha. Wawe komanga kazi mbakingwe turavugana kamera. Bimeze bite se? Bimeze neza. Karibu. Meze ute se? Turahakerewe kabisa. Mbona uyu wenda kuzi sino umuti sino. Oyu mushyashya. Oyu wimutinda aho mwihorere. Ahubwo se mushiki wawe ari hehe? Okay, wamumbwirira nyine ndamushaka. Mu buhe byose byaba ndi kubyumva. Nyine ni inshuti yanjye. Ndamushaka ngo tuganire mushiki wawe nyine mubwire ko nahageze. Ni amahoro. Yego. Kumureba nari. Yamutubwire. Umusaza w'ibyo ni ubizi se ko nabikubwiye. Kari gute? Bimeze bite se? Ego komanda wahageze nahageze. Bite se? Ni byiza. Umeze neza. Ndabobera neza. Okay. Mbese sister, abantu twavugana ku ruhande se? Ntacyo nshaka kumbwira. Bro, harya ngo nicyo ushaka kumbwira? Kandi uzi ko wubatse. None se uramutika gutwara iki? Birantunguye ko uravuga muzi ko uriya mutipe araje abandi ngo barashaka uriya bagashaka uriya mutipe bagashaka wowe. Mbese ibintu wari wabikoze neza kabisa. N'iriya sayizi nayishimye neza kandi nazo mba nshaka banza ukore hano ariko tangira kuzaza. Mbese ko nshaka nyine bigutwaye iki? Birabangamiye. Bikubangamiye nk'iki? Aha ni mu rugo rwanjye. Mfite kwakira abashyitsi abo aribo bose nshaka. Wowe bikubangamiye nk'iki? Kugira ngo wabibwire umugabo. Nkuko mbona uriya mutipe atangiye kuzana ibintu by'ibibazo nari kumva. Piyo wimwitaho mani akazi kawe urakazi sibyo? Ubu ndetse uriya n'umugabo we ni igiki? Uriya ni musaza wawe. Umusaza we? Musaza we. Nari mvuze ngo ari musaza wawe ariko umubwira wawe sinjye nawe. None niba afite umugabo uriya ubonye agiye kuba umugabo wanjye wa kabiri se kuki bikugoye? Njye umenye gukora gahunda zawe. Urugo rwanjye ni mu rugo rwanjye. Ndubatse kandi njye umenye ko ngomba kubaka. Menya gahunda zawe nanjye menye izanjye. Niba bikugoye kandi nabwo kubana nanjye, aha ni iwanjye njye nzasiga. Si cyoroshye? Nizere ko ibyo tutazongera no kugongana nabyo. Nashaka kukubwira niba utari kumva. Uriya niwe. Mwese murashaka. Ese bimeze neza mama. None uri gukora uri umugore w'umugabo. Ntabwo ndeba. Ari guza gutwa n'imodoka zayitutse. Mbese cyambere ni akazi mwana kandi mba naje mu kazi ibyo byirimo buzabyire. Ngo ntabwo ugeze mwanga mwana ahubwo ugenda gake mwana muto. Nta kibazo ko nikubwira gutya. Cyakoze mushiki wawe se neza mwana ndamukorera igiti yikanga we. Nushake uze wicare hano mwegere nta kibazo. Mwegere ngewe nta kibazo niyo nakicara hariya hirya. Umva rero nkubwire, sibyo? Ngewe gahunda cyari kinzanye ndagishoje. Ubwo nyine namwe mwiyaranje nk'abantu bakora akazi kari kangenzaga. Ndagashoje. Sawa wakoze. Bye. Sawa urugendo rwiza. Sawa sawa. Mwenjoyinge nyine. Reke gutinda neza.